nongeye kuguha ikaze kuri Leo TV Entertainment. Ni umuyoboro wa YouTube abasobanutse kandi basobanukiwe. Ndizera yuko nawe niba uri umwe muri abo basobanutse kandi basobanukiwe, wambera umuhamya, wambera umutangabuhamya mwiza, kuko hano tuganiraho byinshi ku bigendanye n'urukundo kandi byinshi bigiye bifite umumaro mu bigendanye n'urukundo muri rusange. Uyu munsi rero ushobora kwibaza ati tugiye kuba tugaruka kuki? Nkuko mwabonye tugiye kugaruka ku bintu bitanu bizatuma umukobwa atakwima urukundo. Ni ibintu bitanu bizatuma umukobwa atakubwira oya. Ni ibintu rero bizagenda bigufasha mu bigendanye n'urukundo. Muri iyi minsi rero abasore benshi bari kugenda bibaza batese ni igiki nakora kugira ngo umukobwa ankunde. Nkora ibishoboka byose, mvuga ibishoboka byose, ariko kuba umukobwa yanyemerera urukundo byaranze. Iki kiganiro rero ni ikiganiro kikureba cyane. Burya rero muri iyi minsi abantu bakunda kugira ngo mu bigendanye n'urukundo cyangwa kuba umukobwa yakwemerera urukundo, amafaranga niyo ya mbere cyangwa ibigendanye n'ubwiza. Ariko burya imyitwarire yawe nuko utekereza, iki nicyo kintu cya mbere kizagufasha mu bigendanye n'urukundo. Muri iki kiganiro rero tugiye kuramburira hamwe igitabo kitwereka ibintu bigera kuri bitanu by'ingenzi bizatuma umukobwa atakwima urukundo. Ni ibintu bitanu byagiye bivugwa n'abagabo bagiye batandukanye mu bigendanye n'urukundo. Urugero nka John Gottman, uyu muramuzi cyane, ni nawe washinze Gottman Institute. Ni umugabo ukomeye cyane mu bigendanye n'urukundo. Ikindi kandi turaba dufite umugabo witwa Gary Chapman, uyu nawe yagiye avuga byinshi. Nk'urugero yatwandikiye igitabo cyitwa The 5 Love Languages. Ni igitabo cyagiye cyifashishwa n'abantu benshi mu bigendanye n'urukundo. Ngiye tugiye kwana rero muri iki kiganiro nitwa Leo Dukuze, ngwaye ikaze. Ikintu cya mbere burya rero kizatuma umukobwa atakubwira oya niba umwatse urukundo, burya ikintu cya mbere ni isuku n'imiterere muri rusange. Burya abantu benshi bakunda kugira ngo isuku, imiterere ntabwo ari ibintu byibandwaho cyane mu bigendanye n'urukundo. Ariko burya icya mbere, uyu mukobwa abonye ko ugaragara neza, uyu mukobwa abonye ko wambaye neza, wogoshe neza kandi ufite impumuro nziza, iki ni ikintu kizagufasha kuba umukobwa yakubwira yego, kuko nibyo bintu by'umwihariko abakobwa nyine ukunda gusanga bakunda mu bigendanye n'urukundo. Ibi byose rero bituma umukobwa akubonamo umuntu wiyubashye kandi akakubonamo umuntu ukomeye cyane. Niba rero ugaragara neza kandi uri umuntu nyine ugaragara ko usirimutse, usa neza, wambara neza, iki rero kizaba ikintu cy'ingenzi cyane kizatuma umukobwa aguha urukundo rwe. Ikindi kandi burya iyo umukobwa akubonyeho kino kintu, ni ikintu kizagufasha kuba umukobwa yagufungurira amarembo maze mukajya mu rukundo. Ikintu cya kabiri rero ushobora kwibaza tese ni iki? Ikintu cya kabiri baje kuba batubwira bano bagabo mu bigendanye n'urukundo, baje kutubwira ko burya ikintu cya kabiri kizatuma umukobwa akwiyumvamo, ikintu cya kabiri kizatuma umukobwa atakwangira, ikintu cya kabiri kizatuma umukobwa atakubwira oya, burya ni icyizere cyangwa icyo bita confidence. Burya umukobwa akunda umusore wifitiye icyizere, umukobwa akunda umusore uhagarara neza. N'ugasanga kuko yaba muri iyi minsi abasore benshi bari kugenda bajya kuganiriza abakobwa, ariko ugasanga ntifitiye icyizere, ntahagaze neza, afite ubwoba, ari gutitira. Ibi byose rero bizatuma umukobwa agukunda. Niba uzi ko wigirira icyizere, rwose nta kabuza umukobwa azagukunda. Ikindi kandi niba uri kuganira n'umukobwa, gerageza umurebe mu maso. Iki ni ikintu rwose cy'ingenzi kizagufasha cyane mu by'urukundo. Ikindi kandi uvuge neza, udategwa kandi udatinya. Ibi rero bizagufasha mu rukundo. Burya icyizere gikurura kurusha amagambo menshi. Burya abantu benshi bakunda kugira ngo kuganiriza umukobwa amagambo menshi nicyo kintu cya mbere, ariko burya icyizere nicyo kintu cya mbere. Twagiye ku kintu cya gatatu kizatuma utsindira umutima w'umukobwa. Ikintu cya gatatu kizatuma usaba umukobwa urukundo akaruguha rwose nta kibazo. Ikintu cya gatatu rero bano bagabo baje kuba badushyirira hanze kizatuma umukobwa atabasha kuba yakubwira oya, ni ukumwumva no kumwitaho. Iki kintu rero ushobora kwibaza ati se gisobanuye iki? Abakobwa bakunda umuntu ubumva. Mu by'ukuri burya iyo umukobwa uri kumubaza ibibazo bigiye bitandukanye
atangira kubona yuko umwitayeho, uri kumubaza ibibazo ubona ko ari ibibazo nyine bifite ubuhanga bwinshi. Ibi ni ibintu bizatuma rwose umukobwa atangira kugenda akwiyumvamo, ku buryo niyo watera intambwe ukamusaba urukundo kizaba ikintu cy'ingenzi cyane mu rukundo rwanyu. Ikindi kandi burya umukobwa mwumve neza ibyo avuga. Niba umaze kumubaza bino bibazo tumaze kuvuga, ikindi uzamwumve neza ibyo avuga. Ushobora kwibaza ati ese ibi bibazo wabaza umukobwa ni ibihe? Ujye mu biganiro twagiye dukora ubushize, uri buze kubona ibibazo bigera ku 10 ushobora kubaza umukobwa akaba yatangira kukwiyumvamo. Ibi bibazo bikaba byagufasha kuba umukobwa yagukunda, akaba ari nawe wakwisabira urukundo muri rusange. Rero nyuma y'uko umubajije bino bibazo, mutege amatwi, wumve ibyo avuga, wumve nawe ibyo akubaza. Iki rero kizaba ikintu cy'ingenzi, kandi ibi bizagaragaza yuko umwitayeho uyu mukobwa. Ibi rero bizatuma uyu mukobwa atangira kugenda akwiyumvamo, bizanatuma ko umukobwa yatangira kugenda akwiyumvamo. Kandi ibi ngibi bishobora no gutuma umukobwa aza akakwisabira n'urukundo mu gihe abona ko utararumusaba. Muri rusange, iyo umukobwa yumva ko umwitayeho atangira kukwiyumvamo cyane. Iki rero kizaba ikintu cy'ingenzi kumwumva no kumwitaho. Muri rusange twagiye ku kintu cya 4. Ikintu cya 4 rero kizatuma umukobwa atangira kukwiyumvamo, kikazatuma kandi umukobwa atakubwira oya mu bigendanye n'urukundo mu gihe wamusabye urukundo rwose akakwemerera nta kabuza. Burya iki kintu cya 4 ngo ni ingenzi. Kumusetsa ngo ni ikintu cy'ingenzi cyane. Burya umukobwa akunda umusore umusetsa, baganira muri rusange, umusore ufite utujokes tugiye dutandukanye. Ikindi kandi akunda umusore ukunda kuvuga ibintu bisekeje, akaganira neza. Ibi rero ngo bizatuma uyu mukobwa atangira kugenda akwiyumvamo. Burya ngo umukobwa akunda umusore usetsa cyane. Iki rero ngo ni ikintu cy'ingenzi, ariko muri uko kumusetsa ukavuga nyine ibintu birimo ubwenge bwinshi cyane, ibi ngo nta kabuza rwose bizatuma uyu mukobwa atangira kugenda akwiyumvamo cyane. Twagiye ku kintu cya 5 rero. Mbere y'uko tujya ku kintu cya 5, dore ko ari n'ikintu cy'ingenzi cyane, nicyo kintu kinakomeye cyane kurusha ibi byose tumaze kuvuga bigera kuri 4. Icyo nakubwira ni uko niba wakunze kino kiganiro, kora kuri subscribe. Ikindi kandi niba wakunze kino kiganiro, ukore kuri like, maze mbone yuko rwose ibyo nkora muba mubikunze. Ikindi kandi niba ukunda ibyo dukora, ujya no ku bindi biganiro dukora, kuko murabizi ko hano hari playlist y'ibiganiro bigiye bitandukanye twagiye tuvuga ku bigendanye n'urukundo. Niba rero ukunda ibyo dukora, reba hasi ukore kuri subscribe. Ikindi kandi niba warakoze kuri subscribe, ndagushimiye. Icyo nabusaba nuko wakora kuri like. Ikindi kandi wajya no muri comment ukagira kimwe mu bibazo umbaza, kandi ukanangira n'inama y'ikintu twaba cyangwa y'ikintu tuzagarukaho ubutaha. Rero twagiye ku kintu cya 5. Ikintu cya 5 rero kizatuma uyu mukobwa atakubwira oya, ngo ni ukumuha umwanya. Do not be needy. Iki rero rwose ngo ni ikintu cy'ingenzi cyane, kumuha umwanya. Niba ushaka ko uyu mukobwa atangira kugenda kwiyumvamo, uyu mukobwa akaba yanaguha n'urukundo rwose nta kabuza, ngo ntukabe umuntu umukurikirana cyane, usange ukabya kumufuhira cyane, ukabigaragaza cyane. Ahubwo uyu mukobwa muhe umwanya uhagije, ntumubuze ubwisanzure. Ikindi kandi ntukagaragare nk'umuntu nyine umukeneye cyane, usange wirirwa umuhamagara cyane, umuhamagara inshuro 5 ku munsi, kandi we ku munsi wenda guhamagara nk'inshuro 1. Ibi rero ngo ntabwo biba ari ibintu byiza cyane. Ahubwo wowe mwereke ko nawe burya uba ufite ibintu uhugiyemo. Ntukagaragare nk'umuntu nyine uhora umushaka buri munsi, buri mwanya. Iki rero ngo kizaba ikintu cyiza cyane mu bigendanye n'urukundo. Mwereke ko nawe uri umusore uhamye kandi ufite intego runaka. Ibi rero bikaba byari ibintu 5 by'ingenzi uzakoresha niba ushaka ko umukobwa atazaguhakanira, niba ushaka ko umukobwa atazakubwira oya. Ibi bintu 5 rero tubonye yuko ari isuku, icyizere, kumwitaho, kumusetsa ndetse no kumuha umwanya. Ibi rero ni
ni ibintu by'ingenzi cyane. Nge twabanye rero muri iki kiganiro, icyo nakwifuriza ni uko amafufu n'amafaranga byakomeza kugufubika. Ikindi kandi kora subscribe, ukore like, ikindi kandi utere na komenti umbwire ku kintu twazagarukaho ubutaha. Ndagushimiye cyane.